waalaikum salam wa, wa barakatuh. umuvandimwe arabaza kuguca itikafu kubera impamvu hanyuma ukongera ukayisubiramo isimirara arihandurira usorate wasaramu ararasurira bad nkuko byabajijwe mu kibazo ku muntu ufite ikizamini mu gihe iyo minsi uwo munsi w'ikizamini uzahurira n'iminsi icumi ya nyuma ya itikafu uyu nguyu uko abyitwaramo ni uko ajya muri itikafu afite n'iya nuko ajya muri itikafu afite n'iya yo kuzayisohokamo kuri uwo munsi kubera ko yagiye muri itikafu abizi kandi n'uwo munsi awuzi hanyuma yamara kugera muri itikafu agakora itikafu ye wa munsi afitemo ikibazo wagera akagenda akajya gukemura ikibazo cye ko ariko ntoya iteye hanyuma yamara kugikemura akongera akagaruka agasubizaho indi ntoya nanone yo gukomeza itikafu ku minsi isigaye ibyo ngibyo ntacyo bitwaye nta nicyo byangiza muri itikafu y'umuntu aho bigira ikibazo ni umuntu wagiye muri itikafu afite umugambi wo gukora itikafu urugero y'iminsi icumi hanyuma hagati aho ngaho akazagira impamvu itumasohoka muriiteeo ayumagacamo abiitafu y uyuyu iwe u kozi kosa ariko wagiyemo afite umugambi ko agiye gukora urugero iminsi ine hanyuma ahagarik umunsi narangiza nyuma yaho yho guyongeakoe indi minsi itanu nguyu ntacyo bitwaye nicyo byangiza itikafu ye wm